A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm Mama iwe ubaye iki? Ubaye iki? Iki se? Hari umuntu Umuntu se ari hehe? Ni umuhungu muremure. Inde se? Dore ni muremure ariko Ari hehe se? Hariya yewe. Ase ubaye iki? Uwo muntu se ari hehe? Hariya ndamubonye. Ngaho ngaho tuza basi umbwire ukuntu bigenze. Ngaho umbwire ukuntu bigenze. Do mbaye ngisohoka hariya mpura n'uwo muhungu muremure ateye ubwoba, ndirukanka nza ahangaha, nawe ngeze ahangaha nawe mpita mpamusanga, mba ndirukanse hariya nawe ahita noneho hariya wahise anampamagara sha winseka. Ese bareka nkabaza. Umuntu usanze ukamusanga n'abantu umuntu we. Yego. None se wowe ushyize mu bwenge bwawe ubwo uri kumva ko uwo muntu se waho basi ugaragara ahantu hose icyarimwe? Si ukuki ni ukuri kunyuma ndahamusanze. Shafa reka nkubwire, ndabyumva pe, kuba umuntu yagushyizeho icyuma warahamutse rwose. Ahubwo reka nguhamagarire Zaba agwerekeze ufate moto, kuko ndabizi ubwo ni ubwoba bw'ukuntu nta muntu yaguteye ubwoba, nawe uwo muntu ntabwo abaho. Kuki utari kunyumva? Ese ubwo urumva umuntu abaho? Kandi ampamagaye mbyumvise. Nese ubu aka kanya yisabye ni umuzimu se? Ahubwo buriya arakumvisha aragenda. Ayanyumvisha utwo byo nari nyagaza no ku gipangu ndi gufunga, ndetse naba ntamubonye basi ahagaze hariya Yari cyangwa ari no ahagaze hano. kunywa n'itabi, ni ukuri namubonye, ni kirekire koko mana we. Shava rero umaze kugira ikibazo ngo uhamagare Zaba basi aguherekeze ugende ufate moto. Ubusa- Ariko ni uko Imana utuzi uwo muntu ntabaho, ntawe uhari uwo muntu, sibyo? Zaba, Zaba, ngwino hano. Sha ni ukuri uwo muntu ntago abaho pe, kandi ubyo mwese ubwo muntu kereka nimba ari dayimoni. None se none ubaye iki? Umuntu wa mbere wanteye ubwoba si yari Yari ari kumwe nande se? Mbwira. Habaye iki? Yari ari kumwe nande se uwo muntu? Yari ari kumwe n'uyu nguyu? Ibiki se? Uwo muntu wamuteye ubwoba ninde? Wateye nde ubwoba? Fa urabizi neza ko ari kumwe na Zaba? Oya nyine yari ari ahangaha, ariko babanje kuba bari kumwe. Uwo muntu ninde? Ntabwo ariko ngenda ndi kumva ibyo bintu ngo ni ibiki? None urumva ari kubeshya? Ntuse bigenze bite ubundi, habaye iki ko mumuhamagaye? Ni umuntu umuteye ubwoba ngo ahita agenda. Ntuse uwo muntu yari ari kumwe nanjye njyewe? Uwo muntu si ubonye niba uri kumwe n'uyu nguyu cyangwa ubonye babiri mu babiri batandukanye? Shava nawe rero ndabona noneho wavangiwe pe. Ahubwo uyu mukobwa wasanga wenda yahungabanye. Musi Zaba uramuzi? Urumamagariye iki se mabuja? Sha genda umutegere moto making sure ko abonye moto yuriye agiye. Vuga ngaho genda turaza kuvugana, sibyo? Mbese ubundi Kandi bigenze utebuke bitabaye iki, unsobanurire habaye ibyo iki? bintu avuze. Ntabwo yaba yavangiwe. Genda. Ba sawa uze kumbwira. Sawa. Si ubaye iki, bigenze bite? Ni umuntu unteye ubwoba. Ese umuntu uguteye ubwoba ibyo ngibyo uvuze ngo uwo muntu ubundi ubonye ni uwahe? Ni igihungu cy'igikara kirekire Uwo cyane. tumwihorere. Hanyuma ibyanjye wari ubizanyemo gute? None se cya gihe wa muhungu wanteraga icyuma si we mwari muri kumwe? Hanyuma uvuyemo hano kuvuga ibiki? Ni ukuri ntabyo, ni uko ari ejo bundi twihuriye akambaza ukuntu yambonanye na Burizi, nibyo nari ngiye kumusobanurira. Nta kintu uvuze? Do, ni ukuri do, nta Nta kintu na kimwe yavuze. None se basi ntabwo uzabibabwira? Bande se? Ndababwira n'abantu ntazi. Akerekana ukabwira. Hanyuma uwo muntu arambwiye ubonye agiye he? Ndabizi se, simbizi, mbonye rindaza ndakibura icyo kihunga. Aha niba rero hari ibigambo uvuye kuvugamo hariya, uwo nguwo ubonye wa kabiri we nta hantu wamucikira, no mu gitanda cye iwawe yagusangamo. Wanyumvise? Niba hari ibintu uvuze, wa wundi wamucika, uyibonye rero ntiwamucika. Niba ari ibigambo uvuze, nakugira inama y'uko genda utuje ubitekerezeho, ejo uzagaruke wivuguruze usabe imbabazi Linda kwamubeshyaga. Mana yanjye kuko. Akazi kawe twarakuburiye. Do- Niba hari ibintu uvuze, ejo uzagaruke wivuguruze usabe imbabazi. Wanyumvise? Bwagenda. Can't let it get the best of me. Let it get the best of me. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Can't let it get. Waige salamu, akazi keza cyane kabisa. Oya, ngewe rero ndaza kuguhamagara. A broken heart. Oya, ntabwo ari ngombwa, ibindi byose ndaza kukubwira tu. Wayi genge, humura, ndabizi nawe ushaka nyine gukora ibiruta ibyo umuntu yagusabye, ariko ibyo yakoze birahagije. Ndawe tegereza, ndaza kongera kukubwira ibindi ukora nyuma. Sawa sawa, eh. Pepesi. Uri umuzimu cyangwa? Ninde muri kuvugana ko atari rishari? N'undi ukora Se nkawe. Munca inyuma sha, mukajya gutangana amakuru kuko mwabonye ntahari. No, uyu nguyu nawe nukora nkawe. Kuva ryari se? Washyizeho abakozi bangahe? Twahuye n'ibibazo tu, ntabwo wabimenya wowe. Ijabo se. You go. Bikanga bikagukorera. Mama iwe, ndakwinginze noneho mbabarira. Kuba dutereranye se? Namaze. Amakuru se? Amakuru ntabwo ari meza. Ndapfuye? Nta wapfuye, ariko umupango wacu urapfuye. Ahari ariko murakina, wishwe n'iki? Ah, nta gakobwa uhuye nako? Umutima umenetse urimo. Nari nibagiwe kukubaza ko mpuye n'umukobwa se, ahubwo mbona afite ubwoba, umukozi ibiki? Uriya mukobwa ubu ngubu ni ikibazo kuruta uko Linda ari ikibazo. Akantu kangana nk'isaza, akantu mbonye gaca cyangwa ko mbonye seko. Uriya mukobwa akundana na Breeze, bamaze iminsi bakundana, ntabyo nzi. Wibaze ko Breeze yagiye agakunda umukobwa, akajya mu rukundo, akaba ikigoryi, ibintu byose akabimubwira. Uzi ikintu cyari kimuzanye hano? Se wamuzanye? Uzi ikintu cyari kimuzanye hano uriya mukobwa? Yarazanywe n'iki? Ngo kuduca amafaranga cyangwa ibintu byose akabivuga. Amafaranga aratoragurwa, biba byagenze gute? Linda se arahari? Arahari. Eme. Uvuye he? Mvuye kureba Linda. Uvuye? Kureba Linda. Aka kantu ariko ubundi ugira ubuzima bungahe? Umwe bwonyine. Bumwe aho tuvugana. Mbabarira ni ukuri. A broken heart is like broken. Eme sinzi ahantu yazindutse ajya. Ako kari akagoryi, kuko nagahamagaye nkakubwira yuko ngiye kuza, nibwo kamenye yuko kagomba kugenda. Ako ubugoryi murimo. None se kumva ko uri buze byatuma guhunga se? Kuko azi ibyo yakoze. Ibyo yakoze? Yakoze. Eme se nawe kandi? Ndavuga ibyo mwakoze. Linda arimo se? Arimo. Tugende. Ah, uretse gato, uwo numvishe se wayigenge we bimeze bite? Rishari nibyo ari kudufasha, ariko Rishari turi kwanga ko Ubajije bamufata. wayigenge. Kugeza kugusobanura wagira ureka amahane. Avuga wihuta. Richard, urumva, kari agakobwa ubonye kamaze kumubona, hanyuma Ariya nawe k'agakobwa k'inshuti ya Linda nako kamaze kumubona. Rero nagize ubwoba, ntekereza ko aba ari Richard wenyine bari guhiga, niyo banamurega byakora ko bamufata, ariko ari abantu babiri babatera ubwoba bose icyarimwe byaba byoroshye. So rero natekereje gushaka undi muntu, ni uko yari nakubuze kuri telefone, ahubwo ugomba kudufasha kumwishyura nawe. Ahubwo amafaranga barayatoragura. Maze rero nangwa na burizi kariya kagoryi ngo ni imego. Ariko rero reka nkubwire, mbahaye icyumweru, mpamvu bakaba yasohotse mu nzu ukinjira mu byanjye nshaka kandi kugenda. Urimo urukundo wihanganira. Harya ngo uvuye he? Uvuye kureba Linda? Bakubajije ugira ubuzima bungahe? Bumwe gusa. Umwe gusa? Ushobora kuba udafite bumwe, ufite bwinshi. Harya hamwe uvuye he? Wenda ko ni ukuri do, ni ukumusura gusa, nta kindi. Linda se umureba wanjye muziranye gute? Ni uko twaraye ejo bundi akanyita indaya, kandi ni ukuri ntabwo nkunda umuntu unyita indaya nari. Uvuye kumubwira ibiki? Nari mvuye kumusobanurira nyine ko nari indaya, ntari nzi nyine byari byose. Nta kindi wamubwiye? Ko twavuganye ko tuzagaruka, yagarutse gute? Nese ko twahuye akanyita indaya nyine. Mwarahuye kwita indaya, tuvugana ko utazagaruka, uragaruka. Ariko mva nkubwire, nakugiriye inama wanyumva neza, ariko ndabizi ko ubuzima bwawe nshobora kubutwara. Mbaba ni ukuri, mbabara, ntabwo nzagaruka aha ngaha nundekura uno munsi. Do, ni ukuri, nta nubwo ndahita mva no muri iki gihugu, ni ukuri kwimana. Do, ndahita ngenda. Kujya hehe? Ndahita njya Ujya hanze ufite passport? Yego, ndayifite, ni ukuri. Basi mbwira nyikwereke, nahise mu rugo, ariko ndayifite muri telefone, kanyikwereke. Do, ni ukuri. Ngize ngo nkunde njyenyine. Ese chéri wanjye, se gusuhuza utabishaka? Ko usa ko nari ngukumbuye. Ndashaka kumbwiza ukuri, ni ibiki wabwiye Linda? Ni ukuri, basi kamubwira, namubwiye bicya bya Prisi, nuko wanteye ubwoba ko ntabwo namubwiye nyine. Mbabarira, ni ukuri, ndahita ngenda. Ni ukuri kwimana, ndahita ngenda. Umva rero, gusobanura ikintu utari uzi. Inzira hano usobanura ikintu utari uzi. Abantu bose mwahuye wigizwe n'amasura yabo. Uva iwanyu, nyoko wamusezeye, inshuti zawe wazisezeye. Sha, ndabizi warandakariye, ariko reka nkubwire. Do, urabona twarimutse njye na mama, twagiye mu cyaro, nageze hari ibiraka birabura. Ubu ngubu naje hano nteze byonyine kubera kubakumbura, sibyo? Mbabarira, ndabizi warandakariye, telefone barayibye. Do, narahinduye, naraswapishije, nimero zanjye narazibuze. Chéri, mbabarira rwose, sibyo? Nibwo bwa nyuma wababonye. Mbabarira basi. Do, ni ukuri, ndakwinginze, mfasha. Ni ukuri. Ntabwo ndahita ngenda. Nta naririnze guhemukira abantu benshi, ariko ndabona ariwe ugiye kungora. Do, narinda ndahita musiba, ndahita nanamwibagirwa, ni ukuri kw'Imana. Bwa mbere na nyuma wamubwiye iki? Nyine namubwiye abanteye ubwoba, urumva. Umubwiye agutera ubwoba? Umubwiye ko ari nde? Mbese ntabwo nkuzi nyine, ntabwo nkuzi ngewe. Harya ngo urashaka kujya hanze? Yego, ndahita ngenda. Waba usigiye pasiporo? Yego. Urabe gusobanura ikintu kimwe utari uzi, uranyumva neza? Ugabanye ubucucu, kandi ubuzima bwawe burarangiye nonaha hejuru y'ubucucu bwawe. Mbabarira basi. Pasiporo yawe iri he? Uyifite muri telefone? Yego. Kuki ubeshya? Ntabwo mbeshya, kanyikwereke basi. Ahubwo siko wagiye dufite gahunda yo kujya kunzanira umwana, byaje kugenda gute? Ariko ibyo ngibyo nari nanabikubwiye mbere yuko ngenda. Nyirakuru yaramunyimye, hazaho bino bibazo twari turimo, abamugumanye kugira ngo bibanze bikemuke. Ese ko mbona warakaye, ntibikemeye akubwiye? Yemwe, mbese yagombaga kumbwira ibiki? Nanjye rero ni kwa kundi umuntu aba ari gutekereza ibintu byinshi nyine, ni uko nayinjiye mukumbuye nawe nshaka kumureba nsanga wowe bwose areba. Shayima yagiye muri gahunda ze. Ahubwo se nk'iyo uzanye umwana hano ntiwongere kumukurikirana, wumva ko uri mu nshingano Shana ze? nari nkwizeye nk'inshuti yanjye. Rero se umuntu ari kubikora gute na telefone barayihebye? Ahubwo se mwebwe ko mwabonye mumbuze igihe kingana gutya, ko nta n'umwe nabonye ampamagara, ari wowe ari nayo? Ntibeze twari kuguhamagara gute kandi telefone Tumeze gute? barayihebye? Meze neza. Ahubwo se njye nawe ko twari inshuti, byagenze gute? Ese habaye iki? Ese kuba warambuze nibyo byakuyeho ubucuti bwacu? Shaka ibyo nyine tubyibone, se nta kundi nyine nabigenza. Ubwo ibyo umbwiye ndafata ibyo ngibyo. Sha, nanjye ndaho rero, ni uku nguku nyine mba nicariye hano. Ubundi hafi gusohokamo hano, impapuro z'inzu barazibye. Ahubwo numbonera abo bantu bazibye uzabambwiye ko atari byo nyine ubwo ngubwo. Iyi pasiporo nyeretse, ushaka ko barara batemukaje. Kandi ikindi, ninongera guhura nawe, Do, ni ukuri do. Niwe muntu wa mbere nta nyuma mpaye amahirwe, nabonye mbona Yego. Izagacika. Nabyumvise, ni ukuri, ni ukuri. Ese ubwo mu bintu twari turi kuvugana, ibyo bintu byose uvuze, ko mva nta hantu bihuriye n'ibintu twavugaga? Numva ibyo bintu nta n'ibyo nzi. Ko yenda nshobora kuba nagusubire muri mood mbi. Reka ngende, nzagaruka. Ariko kariya gashinze ngo neme ko ukambwire nikaza gahite kampamagara. Mudukikize kandi. Uzi kuza gusura akantu gakumbuye, warangiza ukakabura. Ntacyo, ndamubwira nawe, nawe afite umutima. Sawa rero. Iminsi ikanga ikagukura. Biteze? Ni byiza. Umeze neza? Yego. Nizere ko uvuye mu kazi. Hafi. Uvuye he? Ni hariya haruguru. Umutasi wa mbere twemera mu gihugu. Ngo uvuye hehe? Hariya haruguru. Ugiye se? Ndatashye. Uratashye? Kuciye hano se? Ese iyi ngiyi yose igera mu rugo? Ese ko duturanye, ko nzi ko umanutse gutya ariho hafi hano, bigenze bite? Urabona hakiri kare ku buryo ubona kugera mu rugo bwije bigoranye. Oya, ngewe nkunda guca hano. Ukunda guca hano kuko se niho ugiye, cyangwa ni izindi gahunda wari ufite? Nyine nari ngiye no kwita nsura. Ko mbizi ko abatasi mutagira ubwoba, nkaba ndiye busa nkaho bugize ubwoba cyane gute? Ese ibyo bintu by'ubutasi uri kuvuga ni ibiki koko? Ngiye ko ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Okay, wari uvuze ngo ugiye? Ngiye gusuzuma inshuti yanjye nyine Linda, nkahita nanataha. Numvise ko mwananzemo ikirego ngo muri kunshakisha, noneho uramfashe rero. Ahubwo bahamagare kuri telefone ubabwire ko wamfashe mujye kumfunga. Tuguhora iki se kandi? Kandi baragiye gutanga amakuru ko hari umuntu wagukanze ngo akubwiye ko azakwambura ubuzima, kandi uwo muntu ari gushakishwa ni njyewe. Ese ibyo bintu ntabyo nigeze njya gutanga ngewe. Ntabwo ngewe ibyo bintu nigeze njya kubitanga. Ko ari we twahuye tukaganira se, ayo makuru yahawe nande? Simbizi n'ibyo bintu uri kuvuga ngewe rwose ntabwo. Ntukajye utuma umuntu akwereka isura atari afite. Uranyumva neza? Ugiye kureba Linda? Ntabwo uramubwira ko twabonanye se? Ese ibyo ntabwo ari ngombwa. Amagambo nakubwiye duhura bwa mbere se urayibuka? Hari uzi ko tuzongera guhura se? Wapi. Wapi. Noneho nagira ngo ugire inama. Ndimo gushakishwa kandi ashakishwa na groupe yawe. Twatanze amakuru y'uko nagukanze, naguteye ubwoba. Groupe yanjye se njye Bahamagare kuri telefone ubwira ati wa muntu wanganze ndamufashe noneho. Oya, noneho ngenda kwifatiye. Niba ugiye no kumureba, niba wavuye n'iwanyu wasezeye, nabo mwahuye bose ntibabasuhuje, ndatekereza aricyo gihe cyiza cyo kugira ngo bakubure. Gusa ngiye guha amahirwe ya nyuma. Niba ugiye kumubwiza ukuri, uvuye umubwiye amagambo meza y'urukundo, unamusezere. Kuhe kuri se uri kuvuga? Erega ibintu uri kuvuga njye rwose nta nubwo mbizi. Nandijije agacucu we. Si mbaza kugira ngo ubwire neza, niba ugiye gutwara ubugambo nk'ubwo usanzwe utwara, kumubwira ko twahuye, uveyo umubwiye amagambo meza y'urukundo kandi umusezeye kutazongera kugaragara ku isi y'abazima. Gusa nanone niba uzi ko atabyo bigutwaye, ugende nk'uko wari usanzwe umeze, nk'uko wari usanzwe umuganiriza, nk'aho nta kigize kiba. Muhaye n'uburenganzira, nushaka ujye ujyayo n'imyenda ye uyitware nk'uko mwari mwanye mu buzima busanzwe. Ahubwo ubuntu bw'ubugambo ubwirinde, ugende nk'uko uzi ko basezera umusirikare ku rugamba agasubira mu buzima busanzwe, agatangira akabaho nk'aho atari ku rugamba. Uranyumva neza? Ubeho mu buzima bwose wumva utuje, usabana, ugende nta kibazo ufite. Ariko niba ari ubugambo bwawe, wibuke kuvayo umusezeye. Nitwongera guhura ubwo heza ni mu ijuru. Uranyumva neza? I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Nako.